Singizo byiza bishobora guhimba inyandiko nziza nizarovuga neza uko ruri ntirushingira wahubwo narugaburirwa buri munsi Susurutswa narwo rumurikira umucyo warwo nkagendera mu bishashi bikomoka muri rwo bambikwa umwambaro ngasusurutswa narwo Shalom, shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muherereye hose, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. None n'iteka ryose ndagusengeye. Ugubwe neza mu mwami wacu. Ugubwe neza mu mwami wacu. Mucyo Imana imurikishiriza abantu bayo bakabona ukumurikira. Ha buryo twakabya uburyo kumurikirwa bikenewe ndetse cyane illumination ngo amaso y'imitima yacu aweze bihagarika impaka zose ndagusengeye bihagarika ibinyoma byinshi ndagusengeye ngo umurikirwe ndagusengeye ngo umurikirwe nawe ngo usohoke mu isi ikinyoma uze mu mucyo wa Kristo Yesu mu izina rya Yesu Kristo Data shimwe cyane bakundwa n'umugisha iteka ryose kugira umwanya wo gusangira namwe mwebwe muri umubiri wa Kristo umwe niho umubiri ukomeye ku isi n'umubiri utangaje munsi y'ijuru mubifatika n'ibidafatika the body of Christ umubiri wa Kristo ni nk'igihangange kimwe gikwiye isi yose ariko gisinziriye cyangwa se hari tugingo tumwe dukora izindi zidakora arasenga kugira ngo umunsi umwe twamenye iby'umubiri wa Kristo Yesu tuzatangara nibwo tuzamenya ibyo bita guhishurwa kw'abana b'Imana ubugaruka kwa Kristo Yesu ari ibintu byinshi byinshi bene data benshi dukeneye kumenya abantu bishimira gusimbuka he ibintu birarangiye bigenze gutya akenshi ibyo bintu byose bishingiye nyine ku makuru bafite iyo ayo badafite nyine ntibayazi iyo rero utabizi nyine n'ububizi niyo bya bintu bitagenze kwa kundi ntubuzi impamvu bitagenze gutya kumbe ariko bifite impamvu nuko nyine ntubizi aha kesha ni igihe utiteguye kumenya kubera iki ibintu byagenze gutya yewe nande mutsenguse abantu muzimamvu bitakunze no kubera iyi nini ntiwiteguye kunyumva gusa hari icyo ugundiriye ushaka ko biba gutyo umunsi umwe wenda ukazoroha ugatega amatwi oh Jesus mani ishimwe cyane umubiri wa Kristo umubiri wa Kristo uziko abantu uziko wagira ngahubwa inyigisho zikunda kuba hari zitandukanye umubiri wa Kristo twebwe turaha turaba turi none akanda abo bantu bakibwira ngo nibo bari bumanura Imana kuza kwa Kristo ubwo babimenye Yesu bwino vuba aga Imana iteye gutyo nanubwiye ikora gutyo Imana ntabwo ikunda igice irobanura ku butoni rero nabo udakundira abakunda kuko rero utabakunze utabitayeho nta kibazo nta kibazo ubwo nawe bya bindi ushaka ngo bibe kuko we wabimenye nta kizaba
kubera ko abushaka gusiga inyuma ntabwo bari busigara inyuma. Reka nkubwire ikintu kimwe cyabaye nagusengeye ngo ubihishurirwe. Nkuzanira isezerano kigeze kuba, hari umunsi ngo ibyaremwe byose byagombaga kubonera ubuhungiro bwabyo mu nkuge ya Noa. Muri iyo nkuge ya Noa agiye imvura igiye kugwa, ariho ndagira ngo utangarize iki. Waruzi ko batubwira ko hinjiyemo ikigabo n'ikigore, ikigabo n'ikigore mu nyamaswa zose zitandukanye zinjiye muri iyo nkuge. Ariko mwumve iki kintu, muri izo nyamaswa zagiyemo zose zahawe iminsi yo kuza ngo zinjire, ari zihuta kurusha izindi zose zagezemo imbere, zashoboraga kuvuga ziti twebwe ubwo twagezemo ni mufunge. Mufunge kuko twihuse turahagera. Utunyamasyo tugenda gahoro, biri habiri abagenda gahoro, twe ntago twajyana nabo. We ntabwo ari we nyiri nkuge, nawe uri mu bahungi mu bahunga, nawe uri mu bagiriwe imbabazi n'impuhwe. Niba udashoboye kuzigirira inyamaswa zigenda gahoro, ibyo si ibyawe gufata mu mwanzuro. Si ari igihe abantu bakora uburyo ukagira ngo nyine nibo babo ubahaye amahirwe bakayobora ibintu, cyangwa bakaribo bahitana benshi bagakiza abandi. Imana si uko ikora, ariko bashaka ko ariko ikora kuko Imana bayibeshyeho. Wari uzi ko, reka nongere nkubwire, reka nsome umurongo igice cya 10 umurongo wa 8 igice cya 8 umurongo wa 8. Erega barya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Wari uzi ko umuntu utekereza gutya ari mu butware bwa kamere ko nari nshobora gushaka gusobanura icyo bivuga kuba mu butware bwa kamere? Wowe wagiriwe imbabazi kugira ngo winjire mu nkuge, ariko ubwo winjiye mu nkuge aho kugira ngo ubishimire uvuge uti noneho n'izindi nyamaswa zigenda gahoro, reka wenda niba ndi nyamaswa yihuta, ubwo ndi kuvuga mu nkuru yo kwa Noa, reka nibura tuzishyire ku mugongo izigenda gahoro tuzihutishe. Reka da buri kimwe cyose kirwanagaho, ni nkaho uyu munsi abantu babirwanaho, ab'Imana ikwiye guhana ni barunaka. Wowe wamaze kurokoka umeze neza, abandi bose bacireho iteka. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ntabwo kunezeza Imana bivuga ngo nibo bari guha Imana ibyishimo. Ya iyi mvugo ari gukoresha kunezeza Imana bishatse kuvuga ibintu biri mu murongo w'ubumana. Ndagira ngo nkumvishe iki, iyo ibintu biri mu murongo w'ubumana bikugira, ni wowe ubibenefitinga, ni wowe ubigiramo inyungu nyinshi. Iyo bitari mu murongo w'Imana ntibivuga ko Imana yifashe mapfubyi, yishwe n'agahinda, yica yaho yiguze. Oya, buriya icyo ari kwita umunezero w'Imana ni imbaraga zacu, icyo ari kwita umunezero w'Imana ni ibyishimo byacu ku ruhande rwacu. Mu yandi magambo, umuntu uri munsi y'ubutware bwa kamere abaho nabi, abahatanezerewe, abahatishimye, abahababaye. Ibyo se uragira ngo none Imana ibikomere amashyi? Ntabwo Imana of course iri bikomere amashyi, ariko ntabwo biyishyize mu gahinda k'umubabaro kuvuga ngo none wishwe n'agahinda. Nta gahinda Imana yishe, ifite umunezero, ifite isoko y'umunezero muri yo. Icyakora yifuriza ko abantu bose bakora iki, binjira muri uwo munezero wa shebuja. Uwo munezero ubwo nari nkoresheje undi mugani uvuga ngo ngwino winjira mu munezero wa shebuja. Bagomba kwinjira muri uwo munezero mu gihe batarawinjiramo, mu gihe batari kuza ngo basangire nawe ibyo yabageneye, ibyo yabateguriye ku birori yacujije, yateguye. Ubwo ibyo bivuze iki? Bivuze ngo aho bari ntabwo bishimye. So si ukunezeza Imana nko kuvuga ngo ni wowe ugiye kuyiha ibyishimo kuko ibabaye. Oya, nuko Imana kubera urukundo idukunda, birumvikana ibyishimo ntawe bitanezeza kubona abantu bameze neza. Ariko mu gihe batameze neza ntibivuga ngo sinsinzira.
kubera ko nabakoreye ndi kubaha ibishoboka byose kugira ngo bamere neza ariko meanwhile hagata umbaye nkomeje kuvoma mu isoko y'icyo ndicyo mbega imana niyarekera kuba urukundo ngo kuko abantu batari kwakira urukundo rwayo ntikomeze kabakunda niyo mpamvu bashatse kumuba Yesu bari kumubamba bamubamba bagaragaza ubugome bw'aba bantu kuko bari baduhagarariye baravuga mubamba umuntu bantu bakubita imisumari nta kibazo kugasongera ku bugome bwa muntu niyo mpamvu bakoreshaga kubamba igihana baroma baga abantu kugira ngo kibabaze koko na Yesu agaragaza urukundo rwe kugasongera karwo yanga ubugome bw'abakomeza arabakunda yewe natwe arangira navuga ngo ubababarire ko batazi icyo bakoze kibakora nese urumva wowe urebye mu buryo bwa muntu bavuga no agomba kubabara imana ikuye kubabara ni gute Yesu akomba kubabara ni gute aba bantu bamugirira nabi no ibyo nibimuhindura urumva arifuza ko bagumba urukundo rubageraho nubwo ariko batari kurwakira warakomeza rubahundagazeho Uri kumva icyo kintu ariko nibivuga ngo noneho ngo ubwo batarwakiriye na wahise yivumbura ararakaye ari giye abantu bafata imana nk'ikintu tamenya bihangiye bihimbiye imana niyo kwiringirwa niyo wowe ugiye ugapfapanuraga ruko gasanga ni yayinde muri uyu mwana w'ikirara ntidufite urugero agenda yangiza ibye yayishibye you see ugira ngo byari muri iyo context urumva byaba data yishimye anezerewe cyane yuko umwana we yababaye no ntabwo yakwishima kubera ko muri iyo context yuko umuntu agiye kubabara ariko se birakuraho ko data akomeza kuba data birakuraho ko akomeza kuba uwariwe ntabwo bikuraho ko akomeza kuba uwariwe ahubwo icyo ari kuvuga nibyibyishimo rwose iyo twemeye kuza gusangira ibyishimo data horana erega barya burya bari mu butware bwa kamere nibashobora kunezeza imana nibyishimo byacu actually ari kuvuga nitwe tunezerwa iyo tuvuye munsi y'ubutware bwa kamere none se uri munsi y'itegeko ry'icyano urupfu utekereza ninde ubabaye ninde uri gukora ubucakara ariko noneho iyo uvuye munsi y'ubucakara bwa ribwo bwose ninde feeling umunezero uza gusangizwa iki se umunezero usanzwe hari wakugenewe data ashaka kunezezwa nawe ndi gushaka kukumvisha ko imana kuba abantu batarakira urukundo rwayo bitakuraho ko ikomeje kuba urukundo kuba abantu batarakira umunezero wayo n'inzira zayo nibikuyeho kwikomeje kunezezwa n'ikiricyo nta gikuraho isoko y'ikiricyo muri makeya ntabwo abantu banezeza imana nko kuvuga ngo nimba ntari hano imana ubwira ababaye ifite agahinda nta mana imana nifite umubabaro nifite n'agahinda ahubwo ikwifuriza ko umenye ukuri yifuza kumenya ukuri yifuza kuza mu mucyo yifuza kubaho neza yifuza ko wishima muri make ntiwayihima icyo ndi kubwira ntiwayihima wowe wakwihima ariko ntiwayihima ntiwayibabaza ngo ibabare itiyo cyokora wowe wakwibabaza uko kwigirira nabi nuko kwibabaza niko ishaka kugukiza uko kwihohotera niko ishaka kugukiza iyo uri mu butware bwa kamere ububayeho nabi ntushobora kunezeza imana muri iyo context ntushobora kunezerwa se ntushobora kwishima ntushaka kubaho ubuzima bwuzuye uri mu butware bwa kamere ntago ariho imana igushaka kandi ni wowe uri kubabara saba gushaka gutahe mu rugo come home son taha imuhira ngwino mu munezero wa data kwibona ijo gituma uzabona imigani imwe n'imwe ivuga ngo okay ngo yababwiye ngo abo yari yatumiye banze kuza ngo ahita avuga toke mugende mu nzira nyabagendwa ngo mubonye wese mumuzane kuko ibirori biraza kubada ibirori birakomeza ubijyamo cyangwa utabijyamo rikumva icyo kintu muri makeya urukundo ibyishimo bya data birakomeza wabijoininga cyangwa utabijoininga icyakora ibyishimo bye icyo yifuza icyo gushakaho nuko uza mu birori nawe ukaryoherwa rikumva icyo kintu Imana ishimwe cyane uri mu butware bwa kamera bayeho nabi
muri makeye ntukeneye kubaho hano ukeneye kuba mu munezero wa data. Shalom shalom. Wowe nanjye dushobora gukwirakwiza ubutumwa bwiza hirya no hino tukamenyesha isi ko hari umunezero wa data, ko hari urukundo yakunzwe kandi ko hari ubuzima n'ubugingo. Bigire mu ruhare. Shalom shalom. Data wangu nzururu utamagamba vugwa rusoba nugwa nibisingizo byiza bishobora guhimba inyandiko nziza nizaro vugwa.